Kera cyane habayeho umwami w'umunyabwenge bwinshi, yayoboraga ubwami bwe neza kuko yagiraga ubwenge bwinshi ndetse yanatangaga ubutabera. Muri ubwo bwami amategeko n'amabwiriza byarakurikizwaga nta kunyura ku ruhande, ku buryo no gukora agakosa gato byatumaga uhabwa igihano gikakaye cyane. Muri ubwo bwami hari harimo umukozi w'Imana wari umwizerwa kandi wubahagwa n'abantu bose kubera ubwenge yagiraga. Umunsi umwe habayeho ikirori gikomeye muri ubwo bwami cyitabirwa n'abantu benshi bari batuye ubwo bwami. Uwo mukozi w'Imana yakoze agakosa gato cyane, nubwo kari koroheje cyane, kari gahabanye n'amategeko n'amabwiriza yakurikizwaga muri ubwo bwami. Umwami amaze kubimenya yarababaye cyane, ntabwo yashakaga guhana uwo mukozi w'Imana. Ikibazo ni uko abari bitabiriye ibyo birori bari babibonye. Umwami nta mahitamo yandi yari afite. Kugira ngo amategeko akomeze kubahirizwa, yahisemo guhana umukozi w'Imana. Gusa nubwo uwo mwami yakomeje kubaha uwo mukozi w'Imana, ntiyari azi igihano gikwiye yamuha. Mu bwami bwe hari ibyaha bine byafatwaga nk'ibyaha bikomeye kuruta ibindi: kunywa inzoga, kurya inyama, gusambana no kwiyahura. Umwami yahisemo guhitishamo uwo mukozi w'Imana guhitamo kimwe muri ibyo bihano. Yaramuhamagaye ngo amusange ibwami. Agezeyo, umwami yabwiye uwo mugabo ati: "Wakoreye neza ubwami, wigishije abantu inyigisho nziza, ariko amategeko n'amabwiriza wayishe, ugomba guhanwa nk'abandi bose. Gusa ndareka wihitiremo igihano uhabwa. Muri ubu bwami bwanjye hariya hari amazu, hari ibyumba bine, buri cyumba gihagarariye icyaha gikomeye muri ubu bwami, kuko muri ubu bwami hari ibyaha bine bikomeye nk'uko nari maze kubivuga: kunywa inzoga, kurya inyama, gusambana no kwiyahura. Ugomba guhitamo kimwe muri ibi." Umupasiteri yarabyemeye. Iryo joro baramuretse ngo azenguruke ibyo byumba, yihitiremo igihano kimwe agomba guhabwa. Yabanje kumara umwanya munini yiyumvira byamucanze, nyuma aza guhaguruka atangira kuzenguruka ibyo byumba agenda abifungura. Yafunguye icyumba cya mbere abonamo icupa ririmo inzoga riri ku meza. Yahise asubira inyuma akinga icyo cyumba, aravuga ati: "Oya pe, iyi ni inzoga, kandi kunywa inzoga ni icyaha, itera kubura ubwenge kandi ni icyaha, ndi umupasiteri sinabikora rwose." Yahise akingura icyumba cya kabiri abonamo isafuriya yuzuye inyama nyinshi cyane, aribwira ati: "Izi ni inyama kandi kuzirya ni icyaha hano mu bwami bwacu, ni n'icyaha ku Mana, kandi ni umukozi w'Imana, oya rwose sinabikora." Yafunguye icyumba cya gatatu yasanzemo umugore mwiza cyane yambaye utwenda duto cyane, yari indaya. Uwo mugore yaramusekeye aramubwira ati: "Ndi indaya, ndicuruza, ndi hano kugushimisha." Uwo mupasiteri yarumiwe ati: "Iki ni icyaha gikomeye cyane, ntabwo nagikora rwose." Afunga urugi arasohoka. Yahise afungura urundi rugi rw'icyumba cya kane, abonamo umugozi wo kwiyahura, aravuga ati: "Oya pe, iki ni icyaha nacyo gikomeye cyane, ni gute nakwiyahura nkivana mu buzima Imana yampaye? Noneho ndi n'umukozi w'Imana, naba nsize isura imeze ite?" Yasubiye aho yahereye aricara ariyumvira cyane, kuko byari byamucanze, yabuze amahitamo y'icyaha yakora, haba inzoga, kurya inyama, gusambana n'indaya ndetse no kwiyahura. Yari yabuze amahitamo. Byose ni ibyaha bikomeye cyane, ni ikihe nakora? Gusa nta kindi yagomba gukora usibye guhitamo kimwe gusa, kuko bari bamuhitishijemo. Amaze gutekereza cyane yaribwiye ati: "Sinahitamo gupfa, sinahitamo indaya, ndetse sindi burye n'inyama. Ngiye kunywa inzoga nubwo ari bibi, ariko nicyo cyaha mbona gito muri byose. Ndanywaho gake, nta kibazo biri bugire." Yagiye muri cya cyumba kirimo inzoga, nibwo bwa mbere yari ayinyweyeho. Yaragarutse aricara, yahise atangira kumva abuze ubwenge, aribwira ati: "Reka nongere nyweho akandi." Yarongeye aragenda anywaho indi nzoga, birangira amaze icupa ryose. Kubera gusinda cyane yahise agira n'inzara nyinshi. Umuhumuro w'inyama waramukuruye, aribwira ati: "Ntabwo ndya inyama, ariko ndamutse mbikoze rimwe ntacyo byaba bitwaye." Yinjiye muri cya cyumba kirimo inyama arazirya. Aho byari bigeze yari amaze kunywa inzoga ndetse amaze no kurya inyama, yari amaze gukora ibyaha bibiri kandi bari bamuhitishijemo kimwe. Ibyiyumviro bye byari byasubiye hasi cyane, kwifuza ko waramuganje. Ishusho ya wa mugore w'indaya yahise imuza mu ntekerezo. Yaratekereje ati: "Uyu mugore ko ari mwiza cyane, akaba ari hano ku bwanjye, akaba yemeye ko turyamana. Ndumva twaryamana rimwe, nta birenze, nta kibazo kirimo, nta muntu uri bubimenye. Yinjiye muri cya cyumba iyo ndaya yari irimo, aryamana nayo ijoro ryose, barasambana. Mu gitondo bukeye yabyutse inzoga zamushizemo, yasindutse. Nibwo yibutse amabara yose yakoze, ikimwaro cyuzuye umutima we. Ati: "Ibi ni ibiki nakoze kweri? Ko bari bamuhitishijemo gukora icyaha kimwe, nkamaze gukora ibyaha bitatu nakoze, ibi ni ibiki nakoze? Ni iyihe sura ndi buhe abantu bo muri ubu bwami bari bwumve yuko nakoze ibi byaha byose?" Ikimwaro kimwishe cyane, yahise ajya mu cyumba cya kane, afata umugozi wari urimo, arimanika, arapfa. Abarinzi baje mu gitondo batangajwe no kubona uwo mupasiteri yiyahuye. Umugabo wari wubashywe cyane na bose muri ubwo bwami nawe yaguye mu mutego wo gushukwa n'intekerezo ze. Yakoze ibyaha byose uko ari bine, nubwo yari yahawe amahirwe yo kwihitiramo icyaha kimwe gusa. Abari aho bose basobanukiwe ko umwanzi wa muntu atari ikintu kindi kivuye hanze, ahubwo ko umwanzi we wa mbere ari we ubwe. Naho inkuru y'uwo mupasiteri yarangiriye. Iyo turebye mu buzima bwacu, tubona ko ubwenge n'intekerezo zacu zimeze nk'iz'uriya mupasiteri, ziba zizi ikibi n'icyiza gusa. Iyo ibishuko bije, intekerezo zacu zitangira gushaka inzitwazo. Intekerezo zacu zitangira kudushakira impamvu twakora ibyo byaha, twakora ibyo bishuko biba bije mu ntekerezo zacu. Dutangira kwibwira tuti: "Reka mbikore rimwe gusa, nta kibazo kirimo," cyangwa se ngo: "Nta n'umwe uri bubimenye ndamutse mbikoze." Gusa nk'uko tubizi, muri iyi si yacu umuntu uhubukira gukora ikintu kuko kimuje mu ntekerezo, akenshi usanga akoze amakosa. Nitwiga kugenzura intekerezo zacu, tuzagera ku cyo dushaka cyose mu buzima. Dutsinde intekerezo zacu mbi, ahubwo tunesheshe ikibi icyiza. Mbashimiye ko twabanye. Niba wakunze iki kiganiro, ntugende udakoze subscribe, ukande like, usige comment, ukore na share nyinshi cyane, tujye tubana buri munsi mu bindi biganiro. Njye nitwa Charles Gayigana. Hasta la vista.